Iyo tike muri kuyirwanira na Cecile Kayirebwa, mwayimuha cyangwa mwayifata? Ihangane, twayifata. Kubera bivuze ngo murusha Cecile Kayirebwa kuririmba. Abimuhira barihanagura icyuya mu gahanga, dore umunsi uragiye. Mfite ubushobozi bwo kubakorera album yose, ariko ndashaka ko tubanza kuryamana. Ntabwo nabyemera. Ibwiza rubanda ukuri. Ukuri, bantu muri kundeba, urakabije aho ngaho. Ntabwo ndakabije. Ntabwo icyo kibazo, ubuzima bwanjye buri kwiva icyo ngicyo, ntabwo nakigusubiza. Aka kanya wumvise neza ko Sara atwite, sibyo? Wabyakira gute, ko binavugwa ko Sara bishobora kuba hari ukuntu bigenjewe na Shaka nkubwire, kera mutu na nyogo yake, buriya umuntu wabikubwiye, buriya umuntu wabikubwiye. Nicyo wamubwira? Aya makuru ni ibihuha pe. Kuki?